Hageze hano mukadusura mukaba muje kumva ibyifuzo abaturage ba Kangondo ya mbere n'iya kabiri iya Karemye Samuel ntuye muri Kangondo ya kabiri mu by'ukuri nyakubahwa minisitiri turifuza ko mwadutega amatwi natwe mukatwumva nk'abagenerwa bikorwa ikindi numva mukwiye kurebaho mukwiye kumara impungenge umuntu ufite amafaranga ye yabariwe niba umuntu yarabariwe miliyoni 50 cyangwa 80 akaba mu mushinga iyo tuganiriye namwe mutubwira ko nta mafaranga abarizwa mu uyu mushinga ku gihe hari amazu gusa kugera kuri isaha mwakabaye muvuga ati umuntu wabariwe miliyoni 70 azahabwa inzu ebyiri cyangwa se azahabwa inzu imwe ya miliyoni 35 ko ariyo nzu nini irimo asigaye ayahabwe uwo muntu yakaba yatekereza neza akavuga ati buryo ubwo nzabonaho insagu ya miliyoni 35 izamfasha no kuba muri ya nzu nziza ikindi cya gatatu mbona hari abantu tugiye kwimurwa mu buryo buri primatire kuko mu by'ukuri niba njyewe nari ndi mu nzu nkoresha toilette isanzwe mungiye kujyana muri etage nari mfite umupangayo wampaga 15,000 bikanyishyurira umwana ishuri uyu munsi ntago muri iriya nzu nzabasha kwishyurira umwana rya shuri sinzi icyo muzankorera hagati aho ngaho kugira ngo munkure mu kiciri njye mu kindi kuko hari ibyo ntazaba ngishoboye murakoze ndabashimira ko mwadusuye nkaba narintuye hano muri Kangondo ya kabiri nkaba narasenyewe ku itariki 15 z'ukwa gatatu 2020 muri viziyo njyewe nkaba mfite ikibazo kigira gitya nshaka kubaza minisitiri k'ejo yahageze ubushize tujyana na meya ajya kuhatwereka ku itariki 15 z'ukwa cumi twaragiye dusanga ibyo twanze kuva kera umushinga ugitangira nibyo bigihari none uragira utejo narahavuye hameze neza ari paradizo ese iyo shambulete yabigihari cyo nzi cyo uko nabonye byubatse ntago byahindutse nkaba ngiye ku giti cyanjye mfite abana bane banjye nabyaye nkagira babiri b'impfubyi ndera nanjye n'umugabo mu murenge wa Remera ndibaza bampaye mfite seretifika yo ku murenge ko ndi umubyeyi w'impuhwe izo mpuhwe ndacyazifite ntawe uzagiye njyewe ku giti cyanjye rero nkaba mvuga niba mwarashyize ku rutonde rw'abantu bazajya muri shamburete ku giti cyanjye dore ndi imbere yanyu ntayo nzajyamo kuko ndacyafite umuco nyarwanda ntabwo nshaka gutandukana n'umugabo nashaka izina nitwa Kiza Donatire ndacyari muto sinshaka gutandukana n'umugabo nashatse kandi sinshaka ko umukobwa wanjye n'umuhungu wanjye bazabyarana sinshaka n'abo bana nareze bakiri bato ko mbirukana murankodeshereza mu 30,000 nishyura inzu 80,000 kubw'umuryango mfite kuko 30,000 ntibyakwishyura inzu nabamo ntongeraho 50 kubera iki kubera umuryango mfite kugira ngo ubeho neza iwacu mvuka nabonaga abahungu baryama ukwabo abakobwa ukwabo abahungu bagatunya no kugera mu cyumba cy'abakobwa none sinzi ukuntu nzajya kuryama hariya njyewe na Munyaneza Fideli sengiyumva na wase bakaryama hariya ntabwo mbyumva njyewe rwose mwakabyaramwe nimubona indi ngurane inkwiriye ikwiriye umuryango wanjye muzayime ariko niba shamburete rwose muzarebe ukundi kuntu mungenza murakoze ushaka inzu niba yimuhe kuko ayishimiye ushaka ingurane ikwiye nawe niba yimuhe kuko nawe yishimiye turi abanyarwanda duture twishimye dutekanye kuko dukunda igihugu cyacu ntabwo turwanya igihugu ntabwo turwanya leta nta myigaragambyo dufite ntaki ariko icyo duhagazeho ni umutungo wa buri muntu kandi buriya n'ikivuga n'ikiri mu nda ese kuri kumbwira ngo ninjye muri iyo nzu umpaye inzu nziza ugira ngo ndaje muri itaje mu gitondo abana banjye nkasanga bagiye gupfumura mugenzi wanjye uri munsi undushije ubushobozi aho ntiwagaka gukemura ikibazo utari bushobore ese abana nibamara gutwara na madamu muri iyo shamburete cyangwa muri icyo cyumba na saro abo bana ko ari ab'igihugu
tuzaba niga nituraniga ntimuzabafunga ko bisha abana muzabigenda ya kabiri byukuri iki gikorwa cyo kudutoza heza ndi umwe mu batangiranye namwe ukiganiraho umugenerwabikorwa nkurikije uko gahunda zagiye zigenda zikurikirana naje gusanga ko bifitiye uwo ari we wese muri twebwe akamaro igihe yabyakira nk'ibye koko nkumva muri aka kanya waba yumva bitaramunyura atashakira igisubizo hano ahubwo yabanza akabyumva neza akumva umumaro bimufitiye mureke twumvikane babaretse mureke buri wese avuge twumvikane kubahanara mureke buri wese avuge twe kugira uwo tugana ijambo ni uburenganzira bw'umunyarwanda bwo gutanga igitekerezo cye sibyo nta watutse nta wasesereje mureke twese twumvikane mu gukomeza ibikorwa biriho bitegurwa n'urwego rw'igihugu ntabwo abarutegura ababitegura n'uko badafite ibitekerezo bikora kandi nkumva ko uwari wese muri twebwe yabyumva mu buryo babitegura babona umumaro wabyo mu gusoza nasabaga ubuyobozi budushyigikira muri iki gikorwa kongera umurava iki gikorwa kigashyirwa mu bikorwa murakoze tukazamuka siko kuri niko bimeze aya mabaza niyo makosa twasangiye mureke dufatanye guhekana umusaraba wayo nako ibisubizo byawo ubu twageze mu bihe by'ibisubizo nayo kubigira umusaraba fatanye duhekane ibyo bisubizo ibisubizo ni ugutera intambwe ibisubizo ni ukugira ngo rimwe twatanye tuva ngo kwigirira akabanga twumva ko ibisubizo ibintu byose bitaza kuba umunyu n'isukari ariko bigire nibura ikintu biduhamo nagira ngo rwose mbibasabe ushaka uyu munsi ntimusubize amubwira igihe nzagarukira twongere tuganire ariko dushaka igisubizo kirambye kuri uyu mujyi wacu dukunda igihugu cyacu ku miryango yacu kandi ibyo mwavuze n'abavugaga ibintu biremereye n'abumvise kandi birumvikana ariko si mwese ariko tunumvikane ngo aha n'aha turi hari ibihari bitaduhesha agaciro aho ni tuba tutaragera aho ngaho ntabwo ari kuri mwese ariko nubwo byaba biri kuri 30% cyangwa 60% uko byaba bingana kose ibidahesha umunyarwanda agaciro ntabwo twakomeza kubijandamamo hari imiturire hari imibereho ku batari bake itameze neza icyo tucyumvikaneho nacyo ni ukuri itameze neza kandi igomba guhinduka niko kuri kandi guhinduka turagira ngo tubihindure muri bwa bwumvikane buganisha ku bishoboka ibiryoshye n'ibiryohereye bishoboka rwose iyo sukari igihe itabatera diyabete ntawe utayitanga ariko ntabwo ngo inyongera mbi ni ngo ni ibinyoro 30 ntiyayanze kandi 30 ntiyapfuye ubusa kandi 30 yagize akamaro kuko yagiye mu nzu ya 80 yongeraho 50 ubwo se nta kamaro yagize akamaro gakomeye
twatekereje se nahandi tugatekereza gutyo shobora amugari kuba ufite umuryango munini ariko se kuba iyi studio ntashobora kuyituramo kubera ubunini bwo umuryango ariko niwo mutungo mfite birayibuza kuba iyanjye nimara kuba iyanjye se ntacyo nayibyaza kikamfasha no kwitunga turimo turashakisha uburyo twishakamo ibisubizo numbaza ngubwo sibyo nibyo byiza bibaho byakunda ngo noya nta nubwo ari nabyo byiza bishobora no kuba hari ibindi bya ariko sibyo bindi urimo gutekereza biri muri bya bisubizo bishoboka aho niho nagira ngo dukome tuganire turebe niba twaza kuhagera hari ibyashoboraga koroha bikagera bitipa ariko sibyo byashoboraga koroha biri mu bishoboka cyangwa bisize umunyu n'isukari ariko ntibishoboka cyangwa ntibishoboka kuri bose se niba bidashoboka kuri bose bikaba wenda byaryohera 5% mwamfura ubwo turimo turashaka ikibazo kikemura igisubizo cy'ikibazo tushaka gukemura ikibazo cy'igihugu aho niho tugiye kuganisha cyagenda bite ngo nubwo hakiri iyo ngorabahizi ariko ingorabahizi yo kuduherana burundu reka mbabwire ikindi ngira ngo umujyi wateganyije kandi abazagenda kwikubitira bazatubwire murabizi ko niyo mwubakaga amazu cyangwa twese bakaga kuzuza nyuma ukazajya gushaka icyangombwa cyitwa land title cyangwa property icyangombwa cy'inzu ubu icyo twifuje kandi kigomba gukorwa uko nta gisibye aho ndibaza avuga urufunguzo nuko winjira uzu ugiye busanza baguha urufunguzo baguha n'icyangombwa cy'umutungo wawe mu ntoki ukagifata ibyo rero ni ibisubizo kuko turabizi ko twatekerezaga hari ushobora kuza bitari bujyemo neza akavuga ataha nkikinza ahangaha ariko birashoboka ko nakenera hari mwahoze muvuga banki se muvuga banki ya banki nyine ikakugoboka kubera ko ufite umutungo ari ukora business akayikora ariko nushobora kuvuga ataha njye nari narambagije nubwo mpaje narambagije ahandi ahangaha hari ushobora kuza akayijyamo akampa ibihumbi sinzi uko bingana ariko nka turahariya haruguru yaho ayo bampaye aha ashobora no kurenga ayo wakodesheje hafi yaho ariko hemewe kugira ngo wikurikirane n'umutungo wawe ariko ibyo ni ibisubizo muzishakira hari itegeko ndimo ndagira ngo gusa nk'uko twatangiye tubivuga ibi ni ibiganiro bigamije gushaka ibisubizo cyangwa gushakana ibisubizo kandi uko muzashaka ko tubiyoriyane nimushaka ko tugira inama z'ibibazo ushaka ibibazo wabivuga ugahera mu gitondo ukageza ejo ugakomeza n'ejo bundi ukivuga ibibazo birahari sibyo tugomba kugira amahitamo turashaka kuganira no kwerekeza ikiganiro cyacu he nitukerekeza ku bibazo nabyo birashoboka ariko turahera uyu munsi ejo tuzaba tukivuga tuzageza ku cyumweru tutarabirangiza niduha buri wese tuzaba tukivuga ariko nituvuga ngo reka dushake ibisubizo birashoboka ko nabyo tudahita tubibona rusange biryoheye ntuza byose ariko hari ibyo turi bubone kandi ibisubizo tubona hari ibibazo bikemura si ibisubizo tubona birakemura ibibazo byose oya birakemura bimwe ibindi bisibire cyangwa dusibire kubera ko tuba tugishakisha uburyo tubikemura njye nicyo cyerekezo niyo nzira nagira ngo tujyemo mu nzira yo gushaka ibisubizo tugenda turabona uyu munsi 20% 80% bisigaye ejo tuzashakisha ibindi 5 ejo dushakisha 15 tugende dutera intambwe twegera cya gisubizo kirambye
ku bantu bose nidutangira kugira ngo tugafata umuntu umwe uyu nguyu kubera impamvu runaka reka tumukemurire iki hanyuma bari ya 20 nubundi niyo yayo ubundi ari akavuyo n'akajagari turapfiki ntabwo tuba dukemuye ikibazo cyose murahe tugumane tujyanemo ibibazo byose tubishakane bishakire ibisubizo hamwe nagira ngo ariko ntaza nanjye kuvuga ibibazo gusa ari ibintu mwavuze nagira ngo nshime cyane kandi sabe n'ahandi muzajya ngira ngo ni emerita wabivuze ahantu mwesheje ibigwi abatuye ahangaha ukagira amasiba akora neza mukagira uruhare rugaragara mu bikorwa byo kwiteza imbere ari ukubaka ibikorwa remezo nk'ibi ari ugutanga umusanzu muri ibi bikorwa ari ugushaka amazi ibyo byose ni uguharanira iterambere ni ikintu cyiza cyane rwose nagira ngo mwihe amashyi n'abatabizi babimenye ko abantu ba hano muri Ntore zisobanuye ikijyanye nabo muri kibiraro ya kabiri ngira ngo meya gisobanuye neza ishingiro ryacyo ntabwo ari ikindi rusumbanya abantu ni igishushanyo mbonera ariko ngira ngo hari n'uburyo hashakishwa nyine abazubaka ibijyanye ngira ngo n'ibyo umujyi uhateganyiriza ahaho biteganyijwe bikaba byarabonetse ngira ngo ibyo niyo tandukaniro rya mbere rikomeye hariya baracyashakisha hagomba kugira uko hasa hari niba ari amahoteli azahajya niba ari iki simbizi ubwo meya wenda uzaza gushaka amakuru arayamuha ariko ibyo ari byo byose batandukanye nawe ntabwo hatangirwanyijwe n'umuhanda gusa hey ku gishushanyo mbonera niho ndimo kuvuga niko bimeze ntabwo ari intuzu ntabwo ari impuhwe ikindi rero ndagira ngo mbabwire hari icyo mwibajije muti se abahekanye ari n'ikibazo cy'abahekanye mwavuze abahekanye hari ukundi kuri tabwa n'icyo kintu cyo guhekana kiri mu byatumye dutinda cyane kuko imibare batangira umushinga utangira bari abantu 780 barareba bakajya babara inzu babona inzu 780 bajyana umubare 780 bagiye gutangira ngira ngo kubara no kugira ntuza amadosiye agenda azamuka ngira ngo ubungubu barasaga 1000 abo ngabo biyongereyeho rero cyane cyane ni byaturutse ku kuri abo bahekanye nabyo birumvikana n'abayahekanye rero uyu mushinga ntabwo bavanamo nibura abo ngabo bari mu mibare yari ifitwe nyamuneka muramenye hataza kugira uzaza ejo ati nanjye ni mu mpeke avuye nka Nyarugenge cyangwa nka Kicukiro ati ni mu mpeke nigire busanza ndabona abakangondo batahashaka muramenye twashyizeho umutemeri ntiyashyize kugira kubera ko nagira ngo rwose mama ari impungenge kandi ibyo bishoboka gusa kubera ko turimo gushaka gukemura ikibazo mu rwego rw'igihugu atari kureba ngo ni kanaka na kanaka namwe murabizi hari n'abantu bahekanye utamubarira UPI ugasanga barahekanye ariko uwo wahetse ati ubusa ufite ahangana iki ati ni metero ni zeru n'igice kuri metero ebyiri siko bimeze hari ahantu narebye ku gishushanyo mbonera ntimugire ngo ndabeshye mbona ahantu ikibanza gifite ubuso bwa zeru n'ibice nka 6 metero kare kubanza hariya mu gishanga mbona ibibanza nka 5 ni ibibanza byahariya h'igishanga nka 5 bingana bite biri munsi ya metero kare 15 ku gishushanyo metero kare 10 ubwo hari harimo harahari harimwe n'igice harahari hari nk'eshatu na
harahari umunani ibibanza bitanu uko niko kuri kwa hangaha tu ukayasa ubwo iki kibanza UPI ntishoboka kirango murabizi ko muri uyu mugi UPI ubundi ni ikibanza kigomba kuba ari nibura 15 kuri 20 ubwo ni metero kare 300 none hano urahagera ukabona ibibanza 10 UPI 10 ahantu hagomba kuba hari ikibanza kimwe ukazibona mu 10 nta mfura ubwo iryo hurizo mwe mubibona mute arizi ntabwo nimo nimo gutipa birahari shangira byerekana rero ntabwo bishoboka bose iyo ntambwe mbinginge mbasabe ureke tuyitere hano hari ibintu bidashoboka tutari bujye mu cyerekezo cy'uyu mujyi muri iki gihugu bimeze uko ntabwo biri bukunde kandi umubyite ngo ni ukubanga akuta ashwe ushaka ibisubizo bishoboka ushobora kugira agatambwe biduteze none si ibyo bisubizo tuze tuvuge ngo ha mwebwe kubera ko 10 mu buryo budasobanutse dushyire hasi mundoke musubire sinza hariho turashaka ngo twicarane dushaka n'ibisubizo ariko namwe mwumve ko ibyo bisubizo tuza gushaka